Nshuti bakunzi b'Amarebe TV, uyu ni wa mwanya twabateguriye tubagezaho ibiganiro bitandukanye byerekeye umuco n'amateka. Uyu munsi tukaba tugiye kukugezaho umugani wa Bakame n'impyisi. Mbere y'uko dutangira turakwibutsa gukanda inzogera y'umutuku yanditseho subscribe kugira ngo ujye ubona ibindi biganiro nk'ibi ngibi tugenda tugutegurira. Reka dutangire wumve uko byagenze. Umugani wa Bakame n'impyisi. Kera Bakame yacuditse n'impyisi, biranywana, birabana bishyira kera, ariko Bakame ikababazwa n'uko impyisi iyirusha ubukungu. Bukeye Bakame ibwira impyisi iti reka ducuruze impu, ubukungu bwawe burusheho kwiyongera, ndetse ungurize ibintu byo gutangiza nzajye nkungukira. Impyisi irabyemera. Bitangira gucuruza impu. Zimaze kugwira bijya kuzicururiza mu mahanga, inyungu ikabikwa kwa Bakame. Bakame imaze gukungahara irirwaza, bwa bucuruzi burahagarara, ariko impyisi ntiyabyitaho. Hashize iminsi Bakame irazinduka no kwa Mpyisi iti yemwe abo kwa Mpyisi mwaramutseho. Impyisi iti bwakeye Baka. Bakame irihangana irarikocora iti nta miramukire yanjye, baraye baducucuye badusahuye ntibadusigira na busa. Ubwo impyisi igwa mu kantu, mbese isa n'ikubiswe n'inkuba. Bakame ibonye ko impyisi ibuze aho irigitira, irayishukashuka iyibwira ko izayibyishyura. Bakame iragenda ifukura icyuzi yororeramo amafi, amaze gukura ikajya ijya kuroba ayo yirira. Hashize ukwezi impyisi ijya kwishyuza Bakame ibintu byayo. Bakame iyakira neza, yikoza munsi y'urugo iroba amafi 10 iraza irayateka, iyavanamo umufu uryoshye cyane, maze yegereza impyisi. Mu mwanya muto impyisi iba irakomba imbehe. Mu mwanya muto impyisi itangira gukomba imbehe, irangije iti mbese shahu Bakame, ibi bintu biryoshye bityo bikura he? Bakame irahaguruka ijya kuyereka icyuzi cyayo iti ugende ufukure nk'iki amazi azimenamo. Warupyisi igeze imuhira sinakubwira ukuntu yarimaguye umusozi mu mwanya muto. Imaze kuyoboramo amazi itegereza ko amafi yazamo iraheba. Nibwo igiye kwa Bakame yirakariye cyane. Igezeyo Bakame yisomya ku nkangaza y'akataraboneka, kwibuka icyari kiyizinduye biragatabwa. Imaze kuryoherwa cyane iti mama we, ibise byo kandi wabikuye he Baka? Bakame iti ukagira rwa rutoki rwose ukabura inzoga y'ubuki? Hoshi, genda utemagure za nsina zose, amakamakama zivuyemo uyashyire mu kabindi, amaremo ibyumweru 3, maze uzasomeho wiyumvire. Impyisi iragenda ibigenza uko Bakame yayibwiye. Ibyumweru 3 bishize igotomeraho, maze ururimi rurababuka, inkanga ziratenguka, umujinya urayica. Ifata umufuka no kwa Bakame ntiyasuhuza, ihita igafata igashyira muri wa mufuka ngo ijye kukaroha ku manga. Igeze mu nzira yibuka ko yibagiwe urujigo rwayo kwa Bakame, iratura isubira inyuma yiruka. Ingeragereza kunyura hafi y'uwo mufuka, Bakame iti uraho ngeragere. Iti uracyabaho Baka? Ese urakora iki muri uwo mufuka shaho Baka? Bakame iti ntiwamenya ibyanjye, ubu banshyize muri iyi ngobyi ngo bajye kunyimika, njye ntegeka utunyamaswa turi hariya hakurya, nicyo gituma bagiye bampetse, nyamara simbishaka, ariko bo ntibabyumva. Ingerageza iti shyuu, ukivutsa umugisha nk'uwo, reka nigiremo niba utabishaka. Bakame ibanza kwangira, nyuma iti ngaho jyamo ariko nawe urampemba. Ingeragere ihambura wa mufuka ivanamo Bakame maze iwinagamo. Bakame si ukuwukanira iradanangira, irangije iti ngiye kuguteguriza. Muri ako kanya impyisi biraje, ibatura umufuka ngo giri giri giri. Igeze hirya iti ariko noneho ko biremereye cyane, iyi nkenyeri iki? Ay'ubusa ariko ndakoroha dore igihe wambeshyeye. Ingeragere ngo ibyumve iti reka mpyisi sindi Bakame, shyira hasi nigendere. Iraboroga cyane ariko impyisi ntibyumve, ahubwo ikayisubiza ngo dore aho wambeshyeye, ubwenge bwawe ndabuzi, umunsi ntarengwa ni uyu nguyu. Iragenda no ku manga ngo po! Ingeragere iniha rimwe gusa, igera mu kabande itakirashya. Impyisi itaha yizeye ko igiye kwirira ya mafi ya Bakame no kwinywera ya nzoga y'ubuki. Ku mugoroba ntitarabukiyeyo, isanga Bakame kidundaritse ku nkombe y'icyuzi cy'amafi yako kararoba. Bihehe ihinguka aho ngaho, Bakame iba yayibonye. Bakame iti warupyisi ntunyegere, ntabwo abatarapfa nk'aba bagomba kwegera abavuye ikuzimu nkanjye. Impyisi irumirwa igira ngo koko Bakame yazutse, ishya ubwoba itekereje ko wenda ihamye aho ngaho yapfa. Irirukanka irahunga, izinukwa ityo kuzongera kwikorereza Bakame no gucudika nayo. Si njye wahera, hahera umugani. Urakoze wowe wabanye natwe, dukomeje kukwibutsa gukanda inzogera y'umutuku yanditseho subscribe iri munsi ya videwo, kugira ngo ujye ubona ibindi biganiro nk'ibi ngibi tugenda tubategurira umunsi ku munsi. Bye bye.